Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri Gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese, ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Araje, gutwara itorero, araje, ye gutwara abihanganye, araje, ye gutwara abiteguye, araje, oh Umwami araje, araje, Umwami Yesu araje, araje, yemeye gutwara itorero, araje, ye gutwara abakijijwe, araje, ye gutwara abari maso, aho naho araje, ye Umwami araje yemwe, araje, oh gutwara itorero, araje, oh gutwara abihanganye, araje, oh gutwara abakijijwe, araje, oh gutwara abari maso, araje, oh Umwami araje, araje, yewe gutwara itorero, araje, oh gutwara abiteguye, Yego, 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 ye yego, gutwara yego, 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 yego. abihanganye, Araje, ye gutwara abakijijwe, araje, oh gutwara abamutegereje, araje, ah Yesu Yesu araje, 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 araje Yesu, araje, ndamwumva Yesu araje, araje, oh Yesu araje, araje, oh yemwe bakobwa araje, araje, oh yemwe basore araje, araje, oh gutwara abiteguye, ehe, araje, itegura, itegura, Yesu araje, araje, oh Yesu araje yemwe, araje, oh nukuri araje yemwe, araje, oh nukuri Yesu araje, yeah, araje, oh Mwami Yesu araje, yeah, araje, oh ndamwumva araje Yesu, araje, oh gutwara itorero, yego, yego, araje, oh gutwara abakijijwe, araje, oh gutwara abihanganye, araje, oh gutwara abari maso, yemwe araje, oh gutwara abeza imbuto, araje, oh Umwami Yesu araje, yeah, araje, Yesu araje, araje, gutwara abihanganye. Umwami araje, araje, Umwami araje, araje gutwara itorero, araje gutwara abiteguye, araje, inanga yanjye yo, yo iraririmba, yemwe agiye kuza, yewe nimwitegure, yemwe inanga yanjye yo, yo iraririmba, yemwe Umwami Yesu, yemwe agiye kuza. Yesu araje, niyo mwaramutse y'iki gitondo. Shalom, shalom, ahantu hose uherereye, Yesu araje. Kanguka, kanguka, Yesu araje. Reka dusome ijambo ry'Imana, Yakobo 4 umurongo wa 8: Mwegere Imana nayo izabegera, yemwe abanyabyaha nimukarabe, namwe ab'imitima ibiri nimwiyeze imitima. Amen. Mwegere Imana nayo izabegera, yemwe banyabyaha nimukarabe, namwe ab'imitima ibiri nimwiyeze. Igitondo cyiza, shalom, shalom. Reka mvuge ngo nitwiyeze, twegere Imana nayo iratwegera. Ariko kandi harimo kwezwa ibyaha, gusukurwa, kwiyuhagira, kwiyunga n'Imana, kwitunganya, kwihana, kwikuraho icyatuma Imana itatwishimira. Hareruya. Mwegere Imana nayo izabegera. Twegera Imana nibyo ni byiza, ni mu gusenga, mu gushaka Imana, mu gusoma ijambo ryayo, mu kurushaho kwisobanukirwa, kumenya Imana. Ariko yemwe abanyabyaha nimukarabe. Iki ni igihe cyo gukaraba ibyaha, iki ni igihe cyo kwihana, iki ni igihe cyo kwisukura, iki ni igihe cyo gutunganya ibidatunganijwe. Yesu ari hafi kugaruka, Yesu araje. Nimukarabe, namwe ab'imitima ibiri nimwiyeze imitima. Abantu bafite imitima ibiri bajarajara, ejo nakijijwe, ejo birimo, oya ndi ku Mana, ndi he, oya, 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 oya. Naho gukaraba tukazibukira ikibi. Cyose tugatinya icyaha. Yesu ari hafi kugaruka, ari hafi kugaruka. Mwegere Imana, nayo izabegera. Imana abayishakanye umwete barayibona. Imana abayegereye nayo irabayegera. Imana abayitoje kubana nayo bakayishaka, ni ukuri barayibonye. Dufite ibihamya byinshi by'abantu bagiye bashaka Imana bakayibona, bakayiyegereza nayo ikabiyereka, bakayiyegereza nayo ikabegera. Imwami ahimbazwe. Reka twisengere iki gitondo, tubwire Imana ngo: "Mana, dushoboze kukwegera mu ijambo ryawe." Tubwire Imana ngo: "Mana, dushoboze kukwegera mu gusenga." Tubwire Imana ngo: "Mana, dushoboze kukwegera buri munsi." Tubwire Imana ngo: "Mana, dushoboze kukwegera mu kazi kacu, dushoboze kukwegera aho tuba turi hose ku isi." Hareruya. Twegere Imana, nayo izatwegera. Kirisito yubahwe. Hanyuma kandi ujya dukora irindi sengesho, tubwire Imana ngo: "Yemwe banyabyaha, nimukarabe." Reka dusengere abanyabyaha, abantu bihana ibyaha, abanyabyaha bihane. Gukaraba ni ukwihana. Abantu bakizwe, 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 bahindukire, bizere Kirisito, basenge, basome ijambo ry'Imana. Iki ni igihe cyo gukizwa, iki ni igihe cyo gushaka Imana bundi bushyashya, kwegera Imana bundi bushya. Ngo nimukarabe, dukaraba ibyaha. Amaraso ya Yesu ariho, amaraso ya Yesu turayafite, amaraso ya Yesu twarayahawe ngo twiyuhagire, ntashira. Iki ni igihe cyo gukaraba tukiyuhagira, iki ni igihe cyo gukaraba tukikuraho imyanda yose, iki ni igihe cyo gukaraba tukitunganya icyaha cyose, akanini gatoya, ijuru rikatwishimira, Data twese akatwishimira, Mwuka Wera w'Imana akatwishimira. Haleluya, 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 haleluya. Ngo mwegere Imana, nayo izabegera. Yo, nituzaba twakarabye, kwegera Imana bizatworohera, kubona Imana bizatworohera. Icyaha kidukura aho Imana iri, icyaha kidushyira kure y'Imana, icyaha gituma Imana itatwishimira. Ariko iyo tugikarabye tukakikuraho, ni ukuri tuba amahoro. Ngo: "Namwe ab'imitima ibiri, nimwiyeze imitima." Imitima ibiri ijarajara, umutima uracyari mu isi, uri mu nzu y'Imana, cyangwa se uri mu nzu y'Imana ukajya no mu isi, ibyo byose ntibikunda. Imitima rero ikirehareha, imitima itarafata ibyemezo, uyu ni umwanya mwiza wo gufata décision ngo: "Nkurikiye Yesu gusa." Ikavuga ngo: "Ibi byaha ndabiretse, ibi ngibi ndabiretse kuko Yesu atabikunda," maze tukanihana. Umwami ashimwe. Reka dusenge. Mana, ndagushimiye, gushimiye icyubahiro cyacu. Iki ni igihe cyo kukwegera, iki ni igihe cyo gusenga tukakwegera, tugashaka mu maso hawe. Kuno ukwezi ko gusenga, yo gusaba, tukwinginga kudutaba, tukwinginga tugusaba ibyo dukeneye, tugusaba kugeza n'ejo hacu hazaza, mu busaza bwacu tugusaba, Mwami. Haleluya, haleluya. Tukwegera mu buntu bwawe, Yesu, Yesu Kirisito, Mucunguzi w'amahoro, Mwami mwiza. Ngo yemwe, yo haleluya, ngo yemwe banyabyaha, nimukarabe. Iki ni igihe cyo gukaraba, Mwami. Imbabazi zawe ntizitubeho. Yesu, tubabarire, tubabarire ibyaha bikigenda mu mwuka wacu. Igitondo duciye bugufi, turakarabye. Haleluya, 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 haleluya. Turakarabye, Mwami, turiyuhagiye. Imbabazi zawe nizigwire kuri twe, nizitubeho imbabazi zawe, Kirisito mwiza, Yesu Kirisito, Yesu, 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 Yesu nyir'ububasha n'ubushobozi. Tugirire imbabazi, tugirire imbabazi ahantu hose hari hakirimo ibyaha, ingeso za ibyaha byabaye ingeso. Tugirire imbabazi, Mwami. Tunganya rwose, tunganya Yesu Kirisito. Nta wundi watugarukaho, nta wundi wa Yesu, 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 Yesu. Shimwa Yesu, amamara Yesu, himbazwa Yesu, niwubaho Yesu, shyirwa hejuru Yesu. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza Mana, uri mwiza, uri mwiza Papa. Haleluya. Imbabazi zawe nizitunyuremo, zinyure mu mwuka wacu tubabarirwe, zinyure mu mibiri yacu tubabarirwe, ibyaha byatubarurirwaga mu mwuka bihanagurwe mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu, mu gukora kwa Yesu, mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu. Data wa twese mwiza, duhanagure urubanza rwose rw'ibyaha. Imitima yacu tuyisutse imbere yawe, ukuremo, Mwami, ibyatumaga abantu bagira imitima ibiri. bibiri byatumaga abantu batahama hamwe. Oh Yesu, Yesu, iki ni igihe cyo kwezwa. Tweze, Mwami, dutunganye rwose, utweze, tubabarire, utweze, duhanagurweho buri cyaha cyose n'ingaruka zacyo, buri muvumo wose wagendanaga n'icyaha, buri bihano byose byagendanaga n'ibyaha. Twihane, ibyo byose biveho, Mwami, bihanagurwe imbere y'amazina yacu. Abadusize mu rubanza nawe, Mwami, tuvuyemo. Amaraso Yesu atwuhagira, tuboneze, atugirire ubuntu mu izina rya Yesu. Yesu, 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 Yesu. Hareruya, hareruya. Urakoze, Mwami, urakoze gitare cyacu, urakoze ibyiringiro byacu, urakoze Mwami w'amahoro, urakoze Papa. Hareruya. Urakoze nshuti nziza, urakoze mubyeyi. Izina ryawe nirihimbazwe, Papa, hafi na kure. Turagushimiye, amamara uyu munsi uganze, Mwami, himbazwa. Amen. Imana ishimwe, Kristo ashyirwe hejuru. Umunsi mwiza. Niba ari ubwa mbere, ukore subscribe kandi mwibuke no gukora share, sangiza n'abandi, gira abantu byukije nabo bisengere. Imana ibagirire neza. Twiyeze, dukarabe, Imana idutegeye ibiganza ngo itubabarire, iduhe imbabazi. Bye, umunsi mwiza.